Oya, gafanta barama yewe mupima. Fanta ikonje. Nawe bakongera agafirinofi yewe. Bure, uje gukora iki? Bre, nkanjye nkiba mu cyaro nafi sinenze ukuntu ibaho, sinenze n'isura yayo, ariko Imana iyimpaye ntabwo nakwema. Ndi gusaba Imana yo mu ijuru n'abatayibonye iyibahe. Apa. Mwehe mumuvanga mbese ntabwo yatuvugira mu nda. Ariko nimwitwara nabi navuga burya ifi irakurumye. Ifi yonduma nobura kutayiruma sinjye kandi. Ndirimba ka karirimbo ngwana kakaye, sibyo? Ndirimba ya ka karirimbo nubwo. Icyo ushaka mbwire nzipevera. Pem, pem, pem. Nzashakisha senge. Ca. Wibaruwa ndende nturisoma nzarindira ndebe ya. Ah, uyu niwe wanjye wundi. Gusa gwegwe. Gwegwe, amakosa gwegwe. Ah, ah. Babarira nduza ndengowe. Nduza ndengowe. Umubiri wibaragure nzawushaka. Wibaragura. Mwakamikoro ubundi afatire. Ewe boy. Babarira nduza ndengohe nduza na ngaha twagiye. Mbabarira nduza ndengowe umutima wibaragure basinduzanyije ngagize ngaho mbwira makamaka nawe urabizi turi bamwe ubuzima twubwumva kimwe ntawe sinuzanyirangagize ngaho mbwira makamaka nako ngako. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Amasuhuza kandi bifurize ibihe byiza mu mwakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV. Namwe mutara ndizera ko mugiye kubikora kugira ngo tujye tubana gatanu ku gatanu. Iyo umuntu abonye ifi abona ifiriti. Ifi n'ifiriti wewe. Birajyana. Ibi ni ibishoro bya Betty maso y'inyana Pamela. Hari ukuntu umuntu afata umukozi nk'ubu mvuye inanga ya Rusizi turi cyangwa Rubavu, iwacu turarya ibijumba saa sita nimugoroba. Nje gufata akazi i Kigali. Mwiriwe munyumve mwiriwe. Burengize ngo ndi kuvugira ubusa nk'inkotsa bayida merwa kwica abakameramani murira inyuma. Urumva? Warangiza ukajya umuntu akavuga ngo ubone ngo akazi ngo zanguhembe 15,000. Uko niko twatangiye dukora. Ko twakoze akazi ko mu rugo igihe kinini. Nubwo za muntu ukaguha ameze nka nyoko wasize mu cyaro. Nambara nyoko baraguhaye ibere. Koboyi mugateka ibijumba ejo, ejo bundi imyumbati, kuwa kabiri amateke n'imboga, kandi nibyo waje uhunga. Ariko ubwo uhita umubwira uti mabujamu, uti ibi nibyo naje mpunga bayi bayi, ngiye aho bateka ifi, umushaka azaze nkamuhe. Sha, reka mbabwire ukuri. Ndi gutanga akazi. Umuntu uri gutanga akazi. None iwanjye barya ifi bebe. None ko n'abasohoka ntabwo muri kurya ifi. Reka nkubaze. Ugiye kumbaza iki? Ubwo se ugiye kumbaza iki? Reka nkubaze nyine. Aya musuzugura ba nyokobuje. Kugaburira ifi. Nimwe ari kuyirya utangiye no kumbaza. Ngabaye na fanta. Mwagiye nkuba aga baguhindi. Oya gafanta. Barama. Yewe mupima. Fanta ikonje. Nawe bakongera agafirinofi. Yewe. Bure uje gukora iki? Bure. Yaje gukora iki? Yakarabye. Tugira ibintu ntukoremo hano. Tugiye Niba udakoramo kwambika hasi mwana. Nafate mu ntoki ntukore ahangaha. Natinga ndahita nkuraho kamera. Yikureho eee. Nayikuraho. Mubona namubona wikora ngaha. Waratirya bure. Tukuburiza iki ko tugira ibintu. Gusa kamera kwikenze umugongo kubera inda yakunaniye. Abantu bari kumenya ko byahiye. Izina ry'Imana bure ugira inda yakunaniye. Bure hano gwatumiwe. Ngaragaramo neza. Mundebere nyabona. Wunamye maha. Bure wansabiye agafanta. Baragaragara bari abanyarubavu bazi ibintu biri kugaragara. Bwije munyebere. Ifi nari Yagizemo umugongo wose uruzura nawe nabibonye. Ifi nari nyikuma. Ari kurya cyane? Ari kurya cyane ahubwo agabanya pe. Ndagaswingi. Umva. Ari kurya nk'igiheri. Ngo wari ukumbuye iki? Ifi bya dani. Irorani. Oya ni amafara bari kwivuga. Akaba bimaze mwana wajya. Wewe. Kamerama. Ntuzane fata reka umuntu ukora nazane adusavinge. Ubundi bitebye ko ubona ufite akavuyo we. Ari kurya cyane mu byo ariko buriya ariko mbabwize ukuri. Afite akamunaniye. Mbabwize ukuri kino kintu. Ubundi ikintu bita amafara bro. Umuntu wese yagize amafara ahita ahinduka. Ese nk'uyu nguyu. Bure wabonye cameraman mvare. Wabonye kuvugisha. Muri kubonamo iki? Umugongo w'uno mugabo. Bari kubonamo umugongo w'uno muvumbyi. Niba nemera abantu ikintu mbaha, ndetse ntukabona ibyo ku ruhande. Urabona ntacyo wakamwana. Uragusangira umubyeyi ntako bisa. Keza ni akabushino. Ije. Mana. Ngazani. Zana akabushino. Bushino ni iki? Ino nzoga peti. Yitwa ngo iki? Ngo ni sibirofu. Ngo bayita akabushino. Ay mama pa. Gukira kwawe ntibinakubereye. Aracyari wa wundi. Ucyari wa wundi. Subizayo na fata. Oya. Birakubereye. Birakubereye. Bayisubizayo ukigurira niba byose ukanabyishyura. Oya. Undi kuki musuzugura we? Umura. Kuki musuzugura? Natwe nizo nzira shawe. Bure niba uje kurya urya uvuga. Nta muntu urya avuga. Urya kuza ndanga iki? Bureze numvishije ikiganiro yakoranye na Matsiko. Ngaseka ndapfa. Ese buri ikiganiro mwakoranye na Matsiko? Cyari mu buhe butumwa? Cyari mu buhe butumwa? Ubwo ngo azabyara mubaza ngo azabyara afite nyababyeyi. Ese ko yari ari kumpresenta yabonye umugabo. Mubuze ngo uzabona kuzukuru. Maze umwuzukuru atarabyara nawe atarabyara. Nagendesheje ndabona ariko hariho nta kintu kirimo. Shapure reka ngo ikivumbi ifi neza. Aya ni amafara aba yamanutse umva. Izi ni impano ziba zamanutse. Ujya kubeshya abahungu ngo bazabyara ntabwo bihari. Nyama nshaka kwimirira agatwe k'ifi. Abantu rero barya bavuga. Nibo nkunda. Ngo? Utavuga uburi igisambo. Mwana. Umuco nta muntu urya uvuga. Uri kumva ifi yo kwa nyoko? Ngo ntajya avuga. Kwa mugari ntari numva ijwi ry'iyo mukoboyi. Uri kumva ifi yo kwa nyoko? Niko ndayumva. Yeee. Bure ryingiye. Amafaranga y'abapfumusha. Iki? Muri kuvuga se. Ibyo amagambo avuze kati. Aha turipfungurira. Tamfungurira kamwana. Pepe. N'abapfuma. Abakiye. Wamba bari koko. Ibyo amagambo avuze sinziranye nayo sinziranye nayo. Ibyo uzabiganira na papa. Toka satani. N'abantu mwe mudukurikiye. Ziba. Ibi bintu ntibyoroshye. Kuko utavuga. Oya ngenda ndavuga ubu navuze. Uruhande rwarushizeho jya kuri kamera mukora mutipe iyindi fi yiwe ambavu nkeneye ku meza. Ariko mama papa nawe rero. Ariko bivuga ngo nawe. Nawe rero. Nabwo niyo mfite icyo utanga uragitanga bebe. Ako kantu si sawa. Sawa yiki? Ha. Kandi cyane cyane abadivaniste tujye turya ifi. Wikwanuza ama. Bangaburiye izindi fi. Oya. Ukuntu zita ziza zikabyataka. Mukanya mugiye kuyogamo. Wikwanuza ari amazi ugiye kuyogamo utagiye no kuyanyamo. Ntabwo njya mu mazi uzaba se. Uri nk'inyagwe se? Uri nk'inyagwe ko ari itajya mu mazi? Abatabonye ni ukuri mu ihanga munatubabarira. Nako ntabwo twavuze turya, twavutse turira. Ariko Imana iragira iti nguhaye agafi karye, nguhaye agafiriti karye. Ni ukuri nibwo utabibonye ariko nawe Imana izabiguha pe, nanjye yarabimpaye. Yanyweye ku ruragara rw'umunyu rw'i Burundi njyana ku isamake yo mu Rwanda. Mwihangane pe, si ukubiyemeraho si iki. Mani hari ukuntu urya gutya abantu bakababara bayida. Dore umuhore boro. Ahubwo muhore we perezida mw'iryo gufa. Ni ukuri ndasaba abantu imbabazi kubera ko hari utabibonye. Baba we. Urumva nkanjye nkiba mu cyaro nafite sinenze ukuntu ibaho. Sinenze n'isura yayo. Ariko Imana yimaye ntabwo nakwema ndi gusaba Imana yo mw'ijuru n'abatayibonye iyibahe. Mama ntabwo iratuvugira mu nda. Ariko nimwitwara nabi navuga burya. Nyamara ibintu turi kwataka gutya turya nk'igiheri. Oya. Mukanya iravuga. Ushaka kwitwara nabi ikanavuga. Mukanya iravuga ndagatswiye. Ushaka kwitwara nabi ikanavuga. Ntabwo ibyanjye ariko babirya gusa. Uburyo utabyubashye. Wavumbye no kwa bosi. Bosi ni we. Ndamubwire. Imarata cumi. Gufata iyo ngiyo. Arya iroti ze? Ntarya iroti. Nongeye gukora. Yankunda agahuka inyuma. Bimeze nk'itogosheje iyo ari nini. Iyo Imana yaguhaye guhatara umugore nasuye mbona ari kubaga inkoko agakuraho uruhu rw'inyuma akanagira ipusi. Yanikunda agahuka. Mama w'abapampe mw'abantu mwe mu kanya. Mwamaze kubyibuha. Ngagiye kunjyana mu bwato. Mujye mu mazi. Ngo mundi nana avuga ni araba yariyemo. Twiyemeje kubyibuha. Ibi ushaka kugaragaza se? Ese binagutumye kungaragaza. Ko nigaragaje. Amafara ko yangaragaje. Nyine harya. Mama pampe turaguporopoza ko tugiye kujya Gisoro muri Uganda. Ariko byose ndabivuga reka. Ya baba baba. Mujye tugiye gukatisha. Aya mafara mugomba kuyatemberamo. Tugiye Gisoro. Mu manyarugi ntabwo hari umuzamu. Hari umuzamu. Nuko kabajyana Igisoro. Nabura. Mama w'abapa. Muzavuga uti hari abakwiye kuyabona we. Ahantu ngenda gushimiye. Pe? Ngenda gushimiye. Gira icyo ubwira abantu bari kujegenywa kuko ndabizi ko abantu bari kujegenywa amenyo bayamariye mu nda. Abantu bari kujegenywa. Mwihangane kubera ko nawe nashonje igihe kinini. Niba Uwiteka mpembuye mureke mpembuke. Apa. Mureke mpembuke mwihangane. Ko noneho ndahise ndakoraho. Zaza kujyaho ni harabwo bavuga ngo ni plaque. Ni ifi. Urumva? Ahubwo bavuga ngo ni plaque ngo yaya. Ubwo rero abantu nukora ntabwo abantu bose bishimye ko ndi kurya. Ntabwo ari ibya nyabyo. Ni ibya. Azanye umunwa bureze. Akumbuye kujya kuri telefone. Abantu bagira ubugambo mugenda. Haguruka n'ibintu bya byarangiye. Nta kintu usigaje hano. Nasubiye kuri kamera. Iki kigori kiravuga ngo ni egiti. Egiti ni ibiki? Iki ni igiti turi kurya. Egi ni igiti. Egiti ikorana n'umunwa se. Ariko Gira ubugambo. Eh? Mwana agafiriti ntagenda ahubwo. Murakoze babyeyi, byari byiza gusangira namwe. Kare kose. Kare kose. Nibwo muri mu kameramani w'ingegero ubaho. Oya. Dore kamera yazimye, ni ukuri kw'Imana. Ntabwo ari ingegera ahubwo n'umushonji. Mwavuze. Hindukiza uzane turebe. Inzoga ntayiriho. Ubwo utirwa Hindukiza ngo ni uzane turebe. umukameramani ushonje. Hindukiza uzane turebe. Nta majwi ariho pe. Umugore mukora n'izaka. Uriza kwebwe. Ntabwo dukeneye amajwi, dukeneye abantu. Komba gutya. Ndakwica. Do. Wa. We. Bazane indi fi rwongere dutangire. Kazane yororo. Umuntu utazi bamwongera indi. Ariko Mwana uraza. Bose. Anjye ngo bose muvuna muheto mwese bose. Twari ukuntu twibagirwa. Bosi. Kubitwa n'inkuba. Ndakugaburiye igihe. Aya ngakubitwa n'inkuba. Ndakugaburiye igihe kinini. Inde. Ariko nibyo hano. Inde zandusha imyaka. Iyi kampani yarakugaburiye. Mwana ikintu ngushimira. Ibi byose ntiwabikuye. Ikintu ngushimira kirahari mwana wanjye. Rero nagusamura kariya kantu, ariko mama papa nshaka kuzagusura none hano wimukiye. Ni Nyamata. Binyamata mu izina rya Yesu. Nzi ko ariho naguze inzu. Ndahagusanga ndakurahiye. Murahasanga gukora iki? Mujye mumpamagara mpati dutembe nese uru situbyibukane none. Nimara kuva mu gato. Amayoneze uze ko nkamaze. Ntabwo ibyo njya mbere. Ubundi urabyibushye. Niba naratumbaraye. Kandi akiri aho ngaho. Mama w'abapapa, uko byagenda kose iyi fi iraza kuvugirwaho amagambo menshi cyane. Byumvishe ko no ku ruhande bari kukuririmba. Ndabona undi uri kumbwira ngo bambonye. Ngwino ubisobanure papa. Nusanga ino fishi uzurisura. Nuvuga ijambo wari ufite mwana wanjye. Niba nkarabye. Mama papa ndagira ngo agakuramo n'amahwa we. Ndagira ngo mbere na mbere njya ngushimire. Ubu ndariye. Urananyweye. Nanyweye. Aya ni amafaranga yanyu. Ibi ni ibishoro. Ibi ni ibishoro payita. Ibi bintu. Uramo n'amahwa. Hari abantu bashobora kuvuga bati wenda ubwo yabonye ibiceri atangiye kwiyemera. Ntabwo nakwema nawe nayabonye narashonje. Buriya si inyama z'amafaranga arabikika. Ndayamaze ariko nayakuye nzasubira. Ubu turi kurya agafi kanagurishije isambu. Niko ngo bayiteye ifi ya tarapiya, niba ari tarapiya. Ntabwo nzi ubwoko bwayo, nzi ko ari ifi gusa. Ni ngo ninagurishije isambu. Urumva? Kontwari be. Urumva? Nk'agafiriti boro. Ariko Imana izaturinde ubukene. Nzaturinde ubukene. Umushiha, inda nini. Nzandinde ubukene. Ntazakena nkiheba. Ntasuzuguze izina ryawe. Kivamo n'igikuba. Ndebere. Mana ntagushimane. Ayiwe. Mana we uri nziza mana we. Ntunye ibirifi. Zandinde ubukene. Yako ibirifi. Ntazakena nkibawe. Wabonye ifi bo. Ntazakena nkibawe. Dore iroti we. Mwabantu mwereka nge nkureho kamera hanyuma niyatakire ibyacu ko tubyumva twinjoyinge. Ariko ibi byo rwose njye sinabura kugira icyo mbivugaho. Yagengengere. Mwese baraza bari mu mazi mwana. Wa muhungu wanjye ye. Ngwino unyereke. Uri kumva? Abana bari koga. Hano abana bazi koga bya danje. Ikivu kizakumira. Ngwino nk'amagenge undebe. Nkamaga igihe ngenda gute? Amagenga agenda ate? Ehe. Tambuka uturuka hariya. Ntabwo napfuye ibyo None utabikora. se ifi kuriye amaso? Oya, nuko nyine Nigange yararwana. Harya ngo mama papa ngo abigenza gute? Gute? Akwe. Amagengesi. Akwe. Cupu. Cupu. Mama papa agenda nk'igenge. Genda nk'igenge. Ni nakubuze bimeze bite se? Ibyo ni biki ufite ku mano? Hano se nuko nitonetse nari navuye agasebe. None Cyangwa se n'ifi ikurumye mwana. ifi irakurumye? Ifi yonduma nobura kutayiruma sinjye ariko. Ndirimba aka karirimbo. Ngwena kakaye. Sibyo? Ndirimba aka karirimbo nubwo kakanda. Kandi dorutse kuri Wazibagiwe se? Ndabona zibaga bari ari n'akandi ko namenye. Ririmba ko wamenye. Ko namenye. Kubita. Kubita. Nzarindira ndebe yagira icyo ushaka mbwire nzipevera nzashakisha senge wibaruwa ndende nurisoma nzarindira ndebe ya. Uyu niwe wanjye wundi. Gwegwe. Gwegwe. Amakosa gwegwe. Babarira nduza ndengoye. Nduza ndengoye. Wibaragure. Wibaragura. Mwaka mikoro ubundi afatire. Ewe boy. Babarira nduza ndengoye. Nduza na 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 ngatwagiye. Mbabarira nduza ndengoye umutima wibaragure basinduzanyije ngagize ngaho mbwira makamaka. Nawe urabizi turi bamwe ubuzima twubwumva kimwe ntawe sinuzanyirangagize ngaho mbwira akamaka nako ngako. Ubuzima tugumva kimwe. Ese ntabwo urabonye ko amafi yabonetse ndi kurya ifi. Nese mwari imirongo yiga ryari? Mwe mikora nsubize. Iyi mirongo yiga ryari mwana? Irepeta ryari? Ndabwo ari ukuyirepeta nuko bashyiramo indirimbo nanjye ngayifata mu mutwe. Nawe ngayifata mu mutwe. Uyifata mu mutwe gute nyine gute? Ntabwo bisaba kurepeta se mwana? Oya ukagenda ari kuririmba nanjye niko numva nyine injyana yari kuvuga nanjye ngayisubiramo niyo nohebeba ariko ndiko nzajya ndafata gake gake. None se mwana nakubonye hari akandi karirimbo niyo gahebeba kaya akandi karirimbo shaho twanze twononda turi kugenda tubura gake gake turi kubura gake gake koga bya danje ndabizi kubyo wahagarara ntugahita wijugunya nka hariya. Ariko nuko hano hari umucanga n'amabuye no mpamvu nuko ugasanga nikubise kubuye ugasanga umanutse kubuye aha ngaha nyine ku mwana. Ariko ukageramo hariya mbere oya hariya hakurya none mama pampe ngo ashaka umuntu umwigisha koga. Azaze ntakibazo. Azaze ndakibazo. Wabyo uragenda ntugenda. Ubundi uranyemera cyangwa ntabwo unyemera? Kwemera byobura. Ntabwo byabura. Yapa ugira papa wawe? Ndamugira. Umubwira uti rero uti ndashaka kubana na mama wa pape muri uru rugo. Urumva? Ubwo rero nyoko uti bugiye gusura nawe nyoko. Ibyo bivuga cyangwa ntabwo bivuga? Kubivuga rero ntabyo uvuga. Nosi mama wanjye ndababyeyi bagiraga nyina yojya kubasurira ese nyina ntabwo agira ababyeyi nyina wawe nta babyeyi oya se ndabagira nosi ndabwo baba bakiriho bageze mu zabukuru nyine. Imyaka ingahe? Njyewe se ahubwo utsimbaraye kuri nyoko ku buryo ntaza mu rugo ngo mfite 13. Uzi kuroba? Kuroba ndabizi. Uzi gutwara ubwato? Ndabizi. Oya se ubwo ni hano muri izi karitsiye ariko? Iyo reka ni ruguru iriya. Hariya kuri Kongo ni? Aho bitaga ku Kabahizi ngaho haruguru. Ku Kabahizi? Ndetse iryo jisho warishyizeho imiti mwana rikabyinjira. Ndarishyiraho ndafata umuharavumba nzajya ndikanda. Reka mbashimire cyane. Kiraho kamera mwana birangara. Reka ngushimire cyane wowe uri kureba Manzana Sat TV. Imana iguhe umugisha cyane. Iyi ni mama w'abapampe. Sha. Amubonye? Isahane. Icara urye utikure rwose ifi Ntukajye utikure ukoma isahane. umwaka. Imana Wawita yakwakira umwaka. n'abandi. Wawita umwaka. Eh. Reka ngushimire cyane, Imana iguhereze umugisha. Kurasaba. Murakoze.